twari tubizi neza ko ari prolongation ariko ku mitima yacu twari tubizi neza ko tubitsa Ijabo Life Center ni umujyanama ku myitwarire yirukana umuze mu mubiri ugaca kubiri n'indwara za hato na hato egera aba bahanga rero bahanga muri iyo mihanga yikwituruka kuri stress cyangwa imirire mibi mu Ijabo Life Center baragukorera reflexology ariyo nkangura myakura detoxification ikura imyanda mu maraso hydrotherapy igabanya ibinure n'umubyibuho ukabije kanasohora imyanda mu mubiri aromatherapy hashya indwara zifata imyanya y'ubuhumekero ndetse na massage ivura ibibazo by'umugongo n'andi mavunane niba ufite n'ibibazo byo gutera akabariro kandi gereje Ijabo Life Center baguhe amani uyu ni umuti w'umwimerere ukomoka ku bimera ugatera abagabo akanyabugabo cyangwa se furaha umuti ufasha abagore kongera ubushake Ijabo Life Center bakorera i Kigali iruhande neza neza rwa gare ya Kacyiru ahorohe buri wese kuhagera wanahamagara kuri 0 7 8 37 30 amagara mazima igisobanuro cy'iterambere rirambye Kapiteni nashaka kubaza abakinnyi bashya uri kubona bari kwinjiramo bate ugerageje na performance n'umuntu ntacyo nabavugaho cyane bizi ko bitoroshye kuba umuntu yaza agahura na David Nkingi match ya mbere ntabwo byoroshye ariko petit à petit bizagenda biza natwe tubari inyuma kubera ko tureke ariko icyo nabavugaho nuko ari abakinnyi muri ikipe isanzwe ifite abafana benshi ku performance ziri recent imyaka itanu ikeza ko zivuga ubwazo avuga ko wenda isigaye ari abantu bashobora gutangira kuyikunda none ya twebwe buriya hari ikintu cyiza buriya muri football ekipe nziza yishakira abafana ariko icyo nzi ni uko na bamwe muri mwebwe hari abadufana ku mutima ariko bihisha ariko hari umunsi bazabyerekana so twebwe rero icyo dushaka ni ugukomeza gukuva ariko nabizi neza ko abafana bazaza thank you Ijabo Life Center ni umujyanama ku myitwarire yirukana umuze mu mubiri ugaca kubiri n'indwara za hato na hato egera aba bahanga rero bahanga muri iyo mihanga yikwituruka kuri stress cyangwa imirire mibi mu Ijabo Life Center baragukorera reflexology ariyo nkangura myakura detoxification ikura imyanda mu maraso hydrotherapy igabanya ibinure n'umubyibuho ukabije kanasohora imyanda mu mubiri aromatherapy hashya indwara zifata imyanya y'ubuhumekero ndetse na massage ivura ibibazo by'umugongo n'andi mavunane niba ufite n'ibibazo byo gutera akabariro kandi gereje Ijabo Life Center baguhe amani uyu ni umuti w'umwimerere ukomoka ku bimera ugatera abagabo akanyabugabo cyangwa se furaha umuti ufasha abagore kongera ubushake Ijabo Life Center bakorera i Kigali iruhande neza neza rwa gare ya Kacyiru ahorohe buri wese kuhagera wanahamagara kuri 0 7 8 37 30 amagara mazima igisobanuro cy'iterambere rirambye